Urumva noneho, ariko njye nari nzi umupira, ariko nta mbaraga mfite. Urumva nari nkiri mugufi pe, ariko ubona afite technique. Ndagenda kina, abatoza barankunda, abakinnyi ba APR, abayobozi, navamo nyine Imana yanshyizeho igikundiro muri make. Ubwo turakora, ku bw'amahirwe Imana iramfasha nisanga muri 30. Ubwo niko kwita mvi Rwamagana, nisanga i Kigali muri academy ya APR, tuba hano Kimihurura. Ubwo tukaba twiga APR Rugunga. Twajyaga kwiga saa 7:30, zagera bakaza kudufata tugataha, saa 9 tukayikorera Kicukiro muri Eto, dutozwa na Rubona na Rudifu. Ubwo APR, academy ya APR nyimaramo umwaka umwe, 2, 3. Ngeze muri tronc commun baranyirukana. Barakurekura. Muri academy? Muri academy baranyirukana. Ubwo baratubwiye ngo batubwiye ati ntitujye muri vacances. Noneho tugiye muri vacances uwo munsi, ariko wa mbere turi bwatangire ishuri, bigera ku wa gatanu bataraduhamagara. Ndavuga: "Se byagenze bite?" Mudafite amakuru ya bagenzi banyu ko bamaze kuhagera? Aya, hari amakuru numvise ko ari babiri bahamagaye. Ahubwo urumva bari bageze muri système yo gukora Intare. None Intare nari nkiri mutoya, ntarabasha kuba nayikinamo, kuko urumva nubwo twari muri academy twari turimo ibyiciro bibiri. Ba Nshuti Innocent ukuntu baturutaga, bano ba Kongore, ba Makagove, hari ukuntu nyine baturutagamo, nari mutoya pe. Then ubwo urumva bo bamaze kusa nkaho bagenda, tuzi ko wenda ari twebwe tugiye kwita natwe Bakurikira. tujyaho natwe, wenda bakatuzanira abandi. Noneho bahita bashinga Intare, nibwo wese haza abantu ba Mugunga, ba Bureze, ba Rage n'ibiki. Ubwo nandikiye coach ati: "Coach, ko numvisha abandi baza kuwa mbere ari ishuri, bimeze bite?" Yanyandikiye message sinzayibagirwa, yatangije ngo: "Sorry Prince." None